twizere ko mumeze neza mu bice bitandukanye kabisa badukurikiye buri munsi aba ari udushya hari igihe utembera ugasanga rimwe na rimwe ufite n'umwana ariko umwana n'umuzungu na mama we n'umuzungu. Lola tubaha ikaze. Murakoze cyane. Amakuru yawe ni meza cyane. Biratangaje impamvu urashatse ko tuganira biratangaje uburyo ki uvuga ikinyarwanda. Ufashe umwana wo gatoya tuganirize ibyo kuvuga ikinyarwanda byaje ryari umaze igihe kingana iki mu Rwanda? Maze imyaka 6 hano mu Rwanda. Naje mu kwa mbere za 2013. Abo ni mu kwa 2013 nibwo waje. Noneho rero tubwire wamenye ikinyarwanda ute ku buryo kivuga rimwe na rimwe utanaterwa? Mu gihe naje hano nari mfite amatsiko kukumenya natangiye ko kwandika amagambo menshi hanyuma nshobora kubaza umuntu umbwire iyi n'iki mbwire izina byose hanyuma nafashe mu mutwe amagambo hanyuma nari mfite amagambo nagombwaga kumenya uburyo ko gushira hamwe interuro rero buhoro ndacyari mu nzira ntabwo nahageje ariko n'amashuri mfite abagenzi rero umugenzi wanje ko aramfasha none mu gihe ndashaka kuvuga cyangwa ndashaka kwigisha ibintu ndasaba indandika muri Ikinyarwanda cyanje hanyuma umuntu bashobora kumfasha kubona ibyo navuze nabi ariko yego gusa ni kwitoza ndumva cyane mu gihe ndumva amagambo ashasha ndabaza umuntu iniki mbwira neza rero ndashaka gukoresha. Wibuka ijambo rya mbere wize ukigera mu Kinyarwanda iri jambo rya mbere batangiye ko kwigisha? Ndatekereza ko ijambo mbere yari muraho amakuru ibi bintu. Okay. Andi wenda nkandi magambo yo mu Kinyarwanda yandi uzi wenda yakugoye gufata yari nka yaye? Ibyakugoye kugoye haracyari impamvu nyinshi ko hari impamvu haracyari amagambo menshi ndabona ko aragoye cyane ariko ndatekereza you know the ambulance hari ijambo muri ambulance isinshobora ndagerageza cyane byarananiye imbangukira gutabara murakoze imbanga ngacu imodoka ya ambulance ariko byanditse ambulance bose barabizi ambulance nabyihorere. None se wenda iyo uri kumwe n'abantu mukaganira ukumva bavuga ikinyarwanda ubona bagufate bate? Ikinyarwanda cyanje bisanzwe abantu ko baranzi bashobora kumva neza abandi bantu bashobora gufata ariko mu gihe ndi mu cyaro gusa baranreba sinzi niba ni batangaje ko nshobora kuvuga cyangwa kandi niba njira boutique abantu bashobora kugenda baruka nta icyongereza mfite ariko ndababwira ni Ikinyarwanda ariko hari igihe kimwe twari kumwe mu kazi abagenzi banje twagiye mu cyaro cyane nanjye nababwiye inama nyinshi cyane hanyuma narangije bicaye bacecetse cyane ariko twababwiye amakuru meza cyane nababajije habaye iki hanyuma bambwiye inyuma ko na umwe yabonye umuzungu mbere nubwo mbere bose babonye umuzungu rero barumiwe cyane batunguwe ntacyo bashobora kumva kubera bari gusa kureba ariko mu myaka myinshi umaze hano mu Rwanda niki wishimira kuba uri mu Rwanda? Ikintu kigushimisha cyane ni iki? U Rwanda ni heza ibyatsi byose imisozi n'ibindi ariko dufite abantu beza abantu bacira abashitsi neza kandi nkunda icyo dukora muri mushinga wacu. Muri mushinga ufite ni umuhamagaro wawe wabikuye motivation yatumye ushinga uno mushinga muri rusange? Nanje ni umunyamerika ndumva ko niba umuntu afite ubushobozi dufite inshingano ko gufasha abandi rero nubwo mbere nahageje hano mu Rwanda nabonye ko bare abantu ko bakeneye gufashwa niba nanje nari mfite ubushobozi ko kubafasha nashatse ko nshobora gufasha abandi so ni rukundo rw'Imana nshaka kwerekana abandi. Nari Imana? Nkunda Imana yego. Ino murokore none? Yego. Yego. Turagushimiye cyane Lola wenda n'iki kintu wabwira cyane hari abantu baba hanze bakumva ko mu Rwanda ari ahantu habi. Nibyo ariko ahantu habi? No ntabwo ni habi bari abantu beza kandi ni igihugu cy'amahoro cyane ndatekereza ko dufite amahoro cyane kurusha igihugu cyanje n'ukuri. Turagushimiye cyane yego murakoze cyane umunsi mwiza. Kana nakawe se? Yego ni kanje. Nta wundi mwana ufite? Yego umugabo umutwari wanje ari umunyarwanda so we ari umunyarwanda kandi umunyamerika yitwa Rugamba. Yego. Mwana yitwa Rugamba? Yego. Irindi se another name? Blaze. Rugamba. Yarangije.
Murakoze cyane. Sawa, murakoze cyane. Tukaba twari kuganira rero na Lola, ni umumama uvuga ikinyarwanda ku buryo bukaze. Mwumvishe ko hafi no guca imigani yayica buriya umugendanye neza mukirirwa nawe akumva kubwiye ati harabaye ntihakabe, yaye ibintu byinshi cyane. Urumva ko rero ikinyarwanda ntabwo ururimi rukomeye cyane, ushobora kukiga. Ikindi aravuga ati igihugu cy'u Rwanda gifite umutekano kurusha Amerika, ikoresha ubumenyi bwose cyangwa ikoresha imbaraga zikomeye yaba mu by'ikirere, mu by'amazi. U Rwanda rufite umutekano, ni icyakunda. My name is Didas. Keep watching, keep subscribing. Narindaya nkubitwa buri munsi, yewe ndara mu kabara bankubita n'amavide, ariko kugeza ubu ngubu sigaye nambara neza nkisiga amavuta kamfata. Mbere ntabwo amavuta yamfataga, ariko ubu ngubu mumbona sigaye ngenda no neza gusa. Ndakubwiye ngo n'abana banjye bararya bakanywa, yewe natamvuye mu kazi nkatana n'uwo mugati. Mbere n'umwana wagisamuhaga umugati sinanamukundaga. Nawe utarakanda subscribe, kanda ku kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda.